Ariko rimwe na rimwe hari ibyo twebwe bitubaho ari twebwe twabyiteye. Urugero, ugiye kubikuza amafaranga, hanyuma ukabwira umu agent nimero y'ibanga yawe. Nimero y'ibanga, impamvu yitwa nimero y'ibanga ni uko ari ibanga nyine. Ibanga ni iryawe wenyine. Iyo utangiye kuribwira uriya mu agent ngo nkandira, kiriramo ibi n'ibi, riba ritakiri ibanga. Ni byiza ko turwana cyangwa se turinda umubare wacu w'ibanga, kuko iyi mobile ufite ni nayo konti yawe. Turifuza rero ko mubika cyangwa se mubungabunga umubare wanyu w'ibanga, hanyuma mukanamenya abo bantu baduhamagara ngo watsinze, watsinze ibi n'ibi, cyangwa ngo kora ibi n'ibi kuri telefone yawe. Turifuza rero ko mumenya ko uyu muntu uri kukubwira amakuru ukumva ni ay'ukuri, ukumva nibyo koko. None se arabwirwa n'iki ko mfite amafaranga angana gutya kuri konti? Ashobora kubimenya. Witinda ku buryo yamenya ibyo bintu, ahubwo tinda ku cyo wowe wakoze. Yikubwira ngo kanda ibi n'ibi, ujya umubwira uti ntabyo nkoze, ndabyanze, kuruta ko wamwumvira akakwibira amafaranga waruhiye igihe kirekire, wakayatwara mu munsi umwe cyangwa mu minota mikeya cyane. Igihari ni uko twumvise uburyo abantu bita abanyabwenge cyangwa se bajura, uburyo bakoresha ntabwo twari tubizi, ariko dusobanukiwe neza yuko niba umuntu aguhamagaye ugomba kubanza kumenya ese uyu muntu arakubaza iki, mbese ubwenge, tugatahura ubwenge bashaka kutwicisha. Tugomba kubaha amakuru y'uko bagomba kujya birinda abantu nk'abo ngabo batesha umutwe babahamagara, ukamenya uyu muntu aguhamagaye se ubundi hari ikintu, hari isano mufitanye? Niba nta sano mufitanye, izo mpuhwe kugira ubundi ziba ari ziki? Ikiganiro nungukiyemo ni icy'uko abajura bakomezaga kutwiba kandi tutamenya uko batwibye, ariko babashije kubidusobanurira twumva turanyuzwe pe. Ari nayo mpamvu baduhaye utu dutabo ngo nibasubira kutwangiza tuzajye duhita duhamagara izi nomero 3988. Ari nayo mpamvu rero tugomba kwirinda, tukamenya ikintu icyo ari cyo.